Nyiricyubahiro Antoni Cardinal Kambanda Arikiyepisikopi wa Kigali bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu Nyiricyubahiro Marcel Madira Basanguka Arikiyepisikopi wa Kananga akaba na perezida w'ihuriro ry'inama y'abepisikopi muri Afurika yo hagati Nyiricyubahiro Philippe Rukamba umwepisikopi wa Butare akaba na perezida w'inama y'abepisikopi mu Rwanda nyakubahwa Musenyeri Andrzej Yosifovich intumwa ya Papa mu Rwanda banyiricyubahiro bo mu Rwanda n'abepisikopi inshuti zacu baturutse mu gihugu cy'igituranyi cya Congo abihaye Imana mwese muri hano bashyitsi bahire n'abanyarwanda bari hano n'abadukurikira mbanje kubasuhuza mwese uyu munsi abanyarwanda dufite ibyishimo by'uko Kiliziya Gatolika y'u Rwanda yabonye Cardinal byavuzwe nibwo bwa mbere mu myaka 120 imyaka 120 ishobora kuba mike ishobora kuba myinshi bitewe n'icyo utekereza batubwiye neza ko Kiliziya Gatolika turabizi imaze igihe kirekire cyane ku isi imyaka 2000 urumva rero ko imyaka 120 uburi muto cyane ariko ikiza cyangwa ikibi ntabwo kigendera ku myaka ikiza kiba cyiza aho kibereye cyiza hose ikibi nacyo kiba kibi bitewe n'aho gihereye ariko twebwe turireba nk'aba bamaze imyaka 120 muri iyo myaka 120 turakuze bihagije kumenya gutandukanya ikibi n'icyiza twateraniye aha rero gushimira Imana impano twabonye muri imyaka 120 icya mbere Cardinal Kambanda ubwo tumufite nk'umunyarwanda nk'umwana w'u Rwanda yarakuze rero Imana imugira umusaseridoti rongerera muzamura
abumwe episkopi none imugejeje ku rwego rwa Cardinal ibyo rero turabishimira nyirubutungane Papa Francisco wagiriye Cardinal Kambanda icyizere akamuzamura mu ntera akamushyira mu bajyanama ba hafi ubu icyo cyizere gishingiye ku bushishozi n'umurava Cardinal Kambanda yagaragaje mu butumwa bwe mu Rwanda kandi akerekana ko ashoboye kugeza umusanzu we kuri Kiliziya yose ku isi umubano w'u Rwanda na Vatican nawo wafashe intera ishimishije tukaba nabyo tubishimira Papa Francisco wakomeje kugaragaza ubushake bwo kunoza ndetse akosora ibitaratunganye mu bihe byashize kandi bitari bikwiye no kuba ibyo ntabikoreye u Rwanda gusa biragaragara ko abikora n'ahandi ku isi hose ibyo rero nawe nta wabura kubimushimira turagushimira rero Cardinal Kambanda urwego ugezeho kandi turizera ko uzafatanya nabo bashyize imbere gukorera Kiliziya neza gukorera igihugu cy'u Rwanda neza gukorera Abanyarwanda neza ni ishema n'icyubahiro ndibwira kuri we bwite ariko ni byacu nk'u Rwanda n'Abanyarwanda twese ndetse tutitaye cyane ku buryo twemera imyemerere ijyanye n'amadini iyo Umunyarwanda azamutse mu ntera kubera ubushobozi n'umurimo mwiza akora cyangwa yakoze yaba mu gihugu cyangwa ku rwego mpuzamahanga twese turishima icyizere yagiriwe n'agaciro yahawe ngo natwe bibi byacu aba ari intore mu nshingano arimo ari wakaba n'intore mu gihugu cyacu ari nacyo cye ibyo rero ndibwira ko bizafasha Cardinal Kambanda kurangiza neza icyo Imana
imwifuzaho nibyo abanyarwanda muri rusange babona kandi bateze kuri kiliziya gatulika nkuko rero dusangiye ishema n'ibyishimo tugomba no kumufasha muri izi nshingano akazasohoza ubutumwa bwe neza mu mateka maremare hano mu Rwanda kiliziya gatolika ifite yabaye kiliziya yabaye umufatanyabikorwa mu mibereho y'abanyarwanda yaba mu burezi buzima no mu iterambere muri rusange kiliziya gatulika yafatanije n'inzego za leta ifatanya n'abanyarwanda ifatanya ndetse n'andi madini muri ibyo bikorwa ubufatanye rero burakomeje bukwiriye gukomeza ndetse bukwiriye guhabwa n'imbaraga zindi nshya nk'uko tugenda twunguka n'abayobozi kuri izi nzego bashya nk'uko Kambanda yagizwe umukaridinali kuri urwo rwego iby'uko ayo mateka y'u Rwanda na kiliziya hagiye haba rimwe na rimwe ibitaragenze neza cyangwa ingorane zitandukanye ndetse biza no guhungabanya ubuzima bw'igihugu ibyo ntabwo ari byo twashyira imbere ngo ibyo twabivanyemo isomo twumvise icyabuze icyo gihe turashakisha icyo ari cyo cyose cyatuma bitasubira kandi tugatera intambwe mu bundi buzima bwubaka ubufatanye kandi bwubaka igihugu bwubaka n'abantu bagituye rero ndibwira ko Cardinal Kambanda n'abandi bazaba bafatanije nawe uwe ubwe azahera no ku mateka ye yavuzwe na mbere nayo nasubiyemo aya mateka afite inyigisho nyinshi ku bibi byaba byarakozwe bidakwiriye kuba bikorwa ariko ubu turi mu nzira y'ibikorwa byiza no mu bufatanye mu myaka ishize 20 n'indi iyo nzira tuyimazemo igihe ushaka gukora neza gukora ibyiza ubufatanye kubaka ntabwo bigira ubwo bihagarara nta nubwo bigera igihe ngo abantu bumve ko bageze ku byiza byose bashakaga ni ibintu rero tugomba guhora dukorera buri gihe cyose ariko intambwe imaze guterwa dukomeze tere izindi ntambwe kugira ngo tugere ku ntego yo kubaka abantu ubuzima amadini amatorero leta twese dufatanye tugerageze dukora ibyiza dukwiriye kuba dukora kandi
dufite minyungu kandi tukabikora twumva ko buri wese akwiye kubyibonamo akwiye kuba yumva ko yatanga umusanzu we kandi abifite minyungu bitari ibyabamwe cyangwa abandi ibyo rero Cardinal Kambanda n'abandi bayobozi ba Kiliziya Gatolika muri hano ndetse na Vatican navuze na dukurikije n'inzira tubona mu bikorwa uhereye no kuri Papa Francisco agaragaza ashyize imbere natwe ntitwabura gutanga umusanzu wacu kugira ngo ibintu byihute byiza aba ari byo bitera imbere ibi bitugenda tubisiga inyuma bityo twubake Kiliziya Gatolika twubake u Rwanda ndetse tugire ubufatanye hagati yacu n'indi myemerere y'andi madini. Nagira ngo nsoza nongere nifurize mwese abakristu abayobozi b'idini Gatolika n'andi madini Abanyarwanda mwese mbifurize ishya n'ihirwe tubyifurize Kambanda uyu munsi wabaye we wo ku mwakira no kumushimira urwego agezeho no kumwibutsa ko inshingano ziyongereye zari afite ejo hashize ubu ejo hazaza bishobora kuba byikubye kabiri ubwo rero urumva ko nubwo agenda akora mu myaka ariko n'imirimo niko yagiye yiyongera ubwo tuzagerageza twese hamwe ko gutera inkunga gutera Kiliziya Gatolika inkunga n'abo mufatanije mwese kugira ngo icyo twifuza tukigereho nagira ngo rero mbashimire uyu mwanya ubutumire hanyuma mbizeza ubufatanye nk'uko nabivuze mwese mugire amahoro y'Imana ariko n'imirimo niko yagiye yiyongera ubwo tuzagerageza twese hamwe ko gutera inkunga gutera Kiliziya Gatolika inkunga n'abo mufatanije mwese kugira ngo icyo twifuza tukigereho nagira ngo rero mbashimire uyu mwanya ubutumire hanyuma mbizeza ubufatanye nk'uko nabivuze mwese mugire amahoro y'Imana twongere amashyi ubutumwa bwiza kandi ariko wa Perezida wa Repubulika nyuma y'iri jambo ryiza ry'umukuru w'igihugu agiye gukurikiraho umugisha duhabwa n'umushumba wacu Antoine Cardinal Kambanda uzakurikirwa no guherekeza umushyitsi mukuru araza guherekezwa na nyiricyubahiro Cardinal Antoine Kambanda hamwe na Musenyeri Philippe Rukamba perezida w'inama y'Episkopi Gatolika mu Rwanda
ndetse n'intumwa ya papa mu Rwanda nyagasani Yezu nabane na amwe mwemwemera ku mwana w'ikinege w'Imana yaje mu bantu mukaba mutegereje kuza ko yuje ikuzo Imana ishobora byose kandi igira impuhwe ibatagatifurishe umuco w'urumuri ngo mwana wayo ugiye kuza maze basesekaza umugisha wayo mu rugendo mukirimo ku isi nibagira indasimburwa mu kwemera baye gushimishwa no kwizera mu mwifitemo no kubingira akamaro mu bitewe n'urukundo kugira ngo mwe abishimiye kwakira n'ubwuzu umucunguzi wacu ugiye kuza muri kamere muntu uzashobore kumusanganira igihe azaza ubwa kabiri yuje ikuzo mukazahabwa ibihembo by'ubugingo buhoraho iteka ushobora byose n'abaha umugisha Imana.